Okay, muri isanga rero, nshuti bakunzi bamenya n'ibi, ejo tukaba twari twarabemereye ko tuzabaha video y'uburyo bushya bwo kureba amanota, tukaba tubazaniye uburyo bwa mbere bushya bwo kureba amanota. Nimba aribwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro, ukande subscribe 5 kuri 5, tukugezaho iby'ingenzi byose uba ukeneye kumenya. Hari abantu amanota ajya asohoka ugasanga byanze byanze, akareba abenshi bakunda kubabwira ijambo ryanditse ngo 502 bad gateway. Ndagira ngo nkwereke uburyo iri jambo uzaryirinda, ukirebera amanota we na telefone yawe, kandi ukayareba mu ba mbere utayumvanye abandi. Ba hano rero tubane umenye uburyo ki wareba amanota yawe. Ntiwibagirwe gukanda subscribe kuko ni inkunga ikomeye kuri twe, kandi nawe ni ingirakamaro kuko video yose tuzajya dusohora wazajya uhita uyibona. Reka rero dutangire turebe uburyo bwa mbere. Nzabereka uburyo bugera nko kuri butatu bwose bwo kureba amanota mu buryo bushyashya. Reka dutangire turebe uburyo bwa mbere. Ikintu cya mbere gisabwa ni ukuba ufite megabyte, ukaba uzi na code wakoreyeho yo muri SDMS, code wakoreyeho ikizami. Kugira ngo benshi murayizi, ndabizi ko nta muntu utayizi. Umuntu utayizi yaba ahamagara umuyobozi w'ikigo yizeho akaba ayimubwira. Ahantu hambere turi buce rero, turaza tunyure aha kuri application ya Chrome, niyo turi bwifashishe tureba uburyo bwa mbere. Uraza uyikandeho, numara kuyikandaho urategereza gatoya. Numara gutegereza uraza usearchingemo ijambo NESA. Ngira ngo murabibona ko nari narisearchinze NESA. Uraza wandikemo NESA gusa, usearchinge, and then numara gusearchinga uraza urikande. Urakanda hano hambere handitse nesa.gov.rw, kugira ngo uri kubona ko batwinjije muri website yayo. Ahantu uri bunyure rero, uri bukande, uraza ukande kuri utu tudomo dutatu. Utu tudomo nitwo uri bwifashishe ukandaho. Numara kudukandaho harazamo aha hantu, uraza rero ukande hano kuri NESA result, niho hantu uri bukande. Exam result nako, sorry. Ngira ngo muri kubona ko bahise baduha fomu, ni ibintu byoroshye cyane. And then uri buze, okay, ngira ngo iyi fomu rero wayigezemo. Ngira ngo urabibona, hari primary, hari bari kutwereka primary and O level. Hano iyi fomu, aka gafomu nako gukoresha ureba amanota ya primary ndetse na O level, ubwo ni P6 na senior 3. Ngira ngo kandi uri kubona na fomu yo kureba amanota yo mu wa gatandatu. Ngira ngo amanota yo mu wa gatandatu yo wenda hari ntago yari yasohoka. Dore fomu yo ngiyo ukuntu imeze, uri kubona ko bigusaba n'indangamuntu. Twebwe rero icyo dushaka kurebera ni amanota ya primaire. Wenda nubwo nta code ya primaire mfite hano, ariko mfite iya O level. Ubwo rero ndaza nkande hano, turuzuzamo ya code. Ubwo njyewe ndaguha iy'urugero rwanjye, nawe uzashyiramo iyawe. Ntabwo nujya kureba ntabwo uzakoresha iyi code yanjye ngiye gushyiramo: 271014. Uze wandike ijambo ORC, bisobanuye O level. Ubwo yari primaire ushyiramo P PR, warangiza ukaza ugashyiramo nimero yawe 030. Ubwo ni urugero ndi kubaha. Ukandikamo umwaka, mwe muzashyiramo 2025, ngenda akoresha 2023. Warangiza iyo umaze gushyiramo code hano, nta kindi ukora, uraza ugakanda hano kuri get result. Nta zindi nzira bagucishamo, amanota ahita aza. Ngira ngo muri kuyabona amanota yacu ngaya. Ni nakubwiye ngo ubu ni uburyo bwa mbere. Hari igihe amanota asohoka ubu buryo bukanga, ubu buryo ugasanga buri kubyiganirwaho n'abantu benshi, ugasanga biri kwanga. Ube hafi rero ukande subscribe, ejo bundi nzakwereka uburyo bwa kabiri ushobora kwifashisha nibyanga. Ntago mu buryo butatu nzakubwira ntago hazabura ubuzahita bukunda. Gusa ubu ngubu nibwo buryo bwihutirwa, bwihuse. Ifite telefone ifite connexion zihuta ntago bishobora kwanga. Kandi dore ushobora no kudownloadinga result yawe, ushobora kudownloadinga result yawe hano hasi. Aka kantu ka download ngira ngo muri kukabona. Ushobora kudownloadinga result yawe ukaba uyifite, ukaba wanayihanaguza. Hari abantu mujya ku Irembo mukajya kuvuga ngo mugiye guhanaguza, ngo mugiye gushaka ngo result. Wayidownloadinga muri telefone yawe, ukayidownloadinga. Bashimire rero mwebwe twabanye, mutegereze video ebyiri zindi zisigaye zibereka uburyo warebamo amanota. Bashimiye yuko mwabanye natwe. Iyi ni Menya Nibi Info. Ntugende udakanze subscribe. Subscribe yawe ni inkunga ikomeye kandi yaza no gufasha no kuzajya ubona izindi video tugenda dushyiraho umunsi ku munsi. Murakoze rero umwe twabanye. Ciao ciao.